uyu mboneyishe wa mushenzi simba ndi kuzamuka ahantu dinarubwira twakoze amakosa rwose ubundi mba nasize mwishe bikarangira ariko no wenda cyeka ngiye kugerayo imba ndeba umubone hakubya nk'abikorwa ndamubona kangende nkiveye mbe nkiveya neza ndebe ko yabyemera agira ibyo mubwira wenda ko ari cyo yamfasha kangende akahantu we mana we reba ubuyobozi ngo ndi umuyobozi urababaje ndabizi Madungu uri inshuti y'amakenga ngomba kumuha amafaranga yose ashoboka akanyikira amakenga ndabizi niyo umuntu akunda kugendana cyane ndabona mpageze ariko nowera we byose niwe uri murabitera reba ahantu ntaye byose niwe biteye ariko icyangombwa ubuyobozi bwo kuyobora abaturage ngiye kumburetse banze ndebane n'amakenga na nowera niko bimeze kandebe Madungu Madungu utayiki ni jewe uje gukora iki hano akanya tuvugana ngaho ngwino Madungu uzi kugira ngo nkugire igihe bimfashe nsaba igihe kinini cyane nshakira iki kambanze nagusohoza ariko kose sha ko duherukana mbona uwo muntu usanzwe ibyo wabyize ryari ngira iki kugenza rero Madungure ndabizi niwe inshuti y'amakenga nshaka kuguha amafaranga yose wumva ushaka ukanyikira amakenga amushaka ari muzima cyangwa ari umurambo genda guha amafaranga yanjye ukambwira ngo urandamushaka ari muzima yapfuye ariko uzi ibintu yankoreye icyo nshaka njye nakazi ibyo njye simba nshaka kubyumva ahubwo umurambo we nkukugezaho ryari bibaye byiza wawunzana none ahangaha cyangwa ukanyereka imva wamushyinguyemo biranshimishije guhiga inshuti yanjye sawa none reka ngende ndategereza igisubizo cyawe sawa aya mahirwe mbonye yo kujya kwica amakenga kiye kuyabona amandi mahirwe yo kwihuza nawe nari amafaranga banyemereye kiye kugenda nzayasangira n'amakenga muyobozi aho gura muyobozi ugiye kubigwamo ansebereza inzu ngo mutiba sawa sha nowera ibi byose ubona ndi kubikora ku bwawe ewana uhinguka amajigo kiyamena ubugome bwabo bari bazi ko hari esera ngo umukene we harya ntiyakunda bano ko ndi umukene ndabereka ko nize byinshi nkiri ewana aya makamba yanjye ko ndazandaburiza sha ariko ntacyo nta kantu gato uko zakarenge nkuturitse yabayita chiki chiki boom nta mikino asanga asinziritse nabira kanzane kandi kabo babazi ko hari twebwe nta bwenge tuzi ubwenge turabuzi nuko twakennye gusa nta kintu tuba twifitiye rompa noneho sasa undi nze uyu uzawurenga nirengarenga nkumene uzibeshya ukora zakuturitsa ahubwo have nze subire mu buvumo bwanjye
sibyo byo nzabishobora. Kundi ibi bintu bya Makenga nishemo byo kumurwanya. Nita ku mugore wanjye, abana banjye. Amva ko bavuga. Noneho narwaje imirire mibi, noneho bazarwarana amacinya. Ariko no kwitoza. No kwitoza we. Makenga atazanyubikira dore ko bavuga ngo yewe ga ikintu nacyo ubundi Kereva yagikoze gute ko ari umuhanga nawe. Nuko cyitoza ahubwo naby'imikino we. Ndabizi abakiriya twiraye nubwo mfite bodyguard ariko no kanjye ko kwitoza Makenga naza zavunira mu mavi. Kumira mu mavi. Uri kugira ngo ubona hose ndokira ariko nabaye umukire kandi nta kirara cyoberwa kurwana. Kwiriye nawe impamvu burajya kwa muganga nuko adakora siporo nzajya muzana zikore. Muzana zikore. Nyenda ya siporo ikoza akazi. Kereva yashizemo ibikira. Kereva nawe ngo yarubatse rero ikintu kubita rimwe kigahita gisaza. Ariko Makenga nzamuvuna da. Nzamuvuna. Namamvu yuko kwanga, namamvu yuko gusika, umutima ukunda wari warumagaye. Abakobwa bino nanone wandebaga nirihumye, nakira ko gukundwa hari ibyo abatunze n'abaminuje, maze wowe mbona uraje. Mubwiye ko nakazingira utakazi siko kangenza, mubwiye ko nize uti nawe bigisha urukundo, nakunze umutima wawe. Ubu ngiye kuneka musaza wanjye, menye ikintu ari kugenzura kuri sheri wanjye nkimenye ntabwo twakiranuka. Mana yanjye mudacumura namugiriye inama pe, ariko sinzi niba inama namugiriye ariyo yakoresheje. Nanjye ngiye gukurikirana amakuru menye inama namugiriye niba ariyo yakoresheje. Ashobora kuba uburakari namubonanye ashobora kuba yarabihinduye ugasanga yishe umuntu cyangwa se amuhinduye intere. Reka nze banze muhamagare menye niba ari mu rugo. Dacumura reka da ntayiriho, reka njye kumureba mu rugo. Ndabona ibintu bitazashoboka rwose. Oya reka njyeyo. Iranga ngo ni Makenga izatuma siporo inyica. Narashasha ntago nakwishinga abana bato. Bose ubundi ni cyiza abanyicara. Ubundi nagikubitira iki? Kamene yanjye atsawana. Niri kugira ngo abagabo nitwanaguwe. Kristo kwigana. Yesu we. Iriya ngo ni Makenga zanjye. Sigara na murota toka satani. Ayewe gatata we yarambeke shoka. Ege nzozi. Bikira Mariya nyirimuwe.
nubwo najya nsenga ariko umunsi no gusenga mbega ishoka niba nangiye kurota amakenga agiye kunyica no gutangira nkarya ibiryo bitera imbaraga ibijumba ndabitangiye karabaye so ni n'imiceri ya buri kangiye kubwira ukwira haka nayo cyane kijumba